Ubundi ntimucikanwe namwe, mushyigikire ikipe yanyu. So ubu rero yatangiye imyitozo, hari ibyo twaganiriye na hari ingingo. Sinzi niba Ruvuyanga ari byo twahita twinagamo. Tubijyemo. Ubundi Hari ingingo tukataka. Arakubwira ati impamvu yo gutangira imyitozo kare bimaze iki muri ekipe cyangwa kuri ekipe? Ikibazo cyiza cyane. Hari ingingo aragira ati tumaze kugura abakinnyi 10 kandi turacyagura abandi. Ubwabyo ikipe izaba naho izaba isa naho ari nshya, kuko tugiye guhindura ikipe twari dufite ku kigero kirenze 50%. Bisobanuye ko uko twitozaga, uko twakinaga n'abo twari kumwe bazahinduka ku kigero cyo hejuru. Ntabwo ariko tuzongera kugaruka tumeze umwaka utaha mu buryo bw'imikinire. Iyo mikinire mishya rero tugiye kudevelopa cyangwa kubaka ijyana bien sûr n'abakinnyi bashya tumaze kugura, iyo tugomba kwitoza uburyo bwayo. Uti rero bigenda gute? Hamwe ati iki cyumweru cya mbere uba ushaka icyo bita volume, uba ushaka volume, ubwo ni Volume. Ubwinshi nyine bw'imyitozo. Volume y'imyitozo myinshi. Volume ni ingano ubundi. Ingano y'imyitozo ibe nyinshi cyane. Ati niyo mpamvu dutangira dukora kabiri kandi dukora ibintu by'imbaraga. Niyo mpamvu baba bazamutse hejuru kuri altitude yo hejuru, kuko iyo uko uzamuka niko umwuka ugenda uba muke, kandi niba ukorera ahantu hari umwuka mukeya ukaba wabasha gukora travail runaka, uramutse uje ahantu noneho hari umwuka mwinshi uba ugenda uba uguruka cyane. Aravuga ati rero nibyo turi gukoraho ama endurance, tugakora ibijyanye n'ama vitesse, tugakora ibijyanye n'ibyo by'ama physique. Ubwo barakora iby'igihaha, iby'umuvuduko, Hariya mwambara n'ushinzwe physique. iby'imbaraga. Cyane. Ego, mu gitondo Uramwemera? Ndamwemera. Noneho barangiza Serge. kubikora, ni muzima, bakaruhuka. Noneho nimugoroba bakaza noneho gukina, bagakora ibya technique. Urumva batangira bakora kabiri babivanga ibya physique n'ibya technique cyane. Noneho aravuga ati ibyo ntabwo biba byakajemo icyo twita ama aspect ya tactique. Ubwo urumva bari gukora en groupe ibyo by'imbaraga mu gitondo, nimugoroba bagakora ibiri technique. Ariko nyine ni ukuvuga ngo Kavuyo. Gucenga, diribura, gukina ibyo by'ama gukora za rondo, ibi bakora batandatu kuri bangahe, ibi byo gukina ama demi-terrain, bakabanza nyine bagakina biri aho nyine, ariko bitarimo ama consignes menshi ari tactique. Ntabwo aratangira kubabwira uko bazakina. Yego. Noneho namara kuzana abandi bakinnyi bari kugurwa, birumvikana bo bari gushakwa n'abandi, nibwo noneho azatangira gukora ku cyo twita ama aspect ya tactique. Noneho ibyo tubyita gukora ku bintu biri spécifique. Ni ukuvuga ngo ni kwa kundi utangira kwigisha abadefanseri guhagarara, ukabigisha gusohora umupira niba mwutangiza muhereye inyuma, nutangira kwigisha abamediyateri wenda uko baposesinga, ama mouvements bakora, ukabigisha gusohora umupira niba muzajya mwataka muciye hagati cyangwa se ku mpande, kandi byose mugomba kubyiga mukabigerageza. Nutangira kugera ku bataka, ukabigisha guhagarara, gutsinda, gutsindisha umutwe, jeu de tête, tir de loin, tap-in, twose turiya twose mujya mwumva ama termes dukoresha mu mupira. Noneho utangira ubikora nabwo ukuri gukora travail ya tactique ya défense yose nka défense, ejo ukajya kuri médiane yose nka médiane, ejo ugakora attaque yose nka attaque, none ukagera n'igihe cyo gutangira gukora ku ma individus, umuntu ku giti cye. Cya gihe uri kubakoresha muri le collectif, nibwo ugenda ubona none intege nke z'umuntu, cyangwa se hari aba slow learners, hari abantu bafata ibintu batinze, hari aba quick learners babyumva bihuse. None ukagenda ba bandi basigaye inyuma gato ubona bataragera hahandi ushaka, ugenda uvuga atari kubera ubwaju ntibigenda gutya. Wenda njye narasigaye inyuma, Samiri wamaze kubyumva, ariko we rugaju birakunaniza iki? Nawe bigenda gutya. None ukagenda ukora utwo du corrections twa nyuma. Noneho ubundi kuri 18 ukaza guperezanta aho umaze iminsi wigisha, ukabakubita Ukina na mu Gor. kibuga ukina na Gor Mahia mu Mahoro ku itariki 18, tuvuga tuti iyi Murera kuri Super Coupe cyangwa muri CECAFA izaba igenda, cyangwa Murera tugatangira nta tukanariza. kirimo ya magambo hanyuma bamuvuga, ubundi tugatangira tukitereka bagiye gutegura ibyo bazaperezanta mu mwaka w'imikino. Hari ingingo rero akaba yananyemereye yuko mu cyumweru gitaha nzabasura iminsi 2. Cyumweru gitaha. Niyo yanyemereye, nayo nayimushimiye kuko nayo ntabwo. Ntabwo ari mike. Uzabasura nk'umunyamakuru cyangwa uzabasura Nzabasura nk'umutoza? nk'umutoza, ariko nanakurure amakuru make azanyemerera gutangaza. Uzatera ibuye rimwe wica inyoni ebyiri. Nzatera ibuye rimwe nica inyoni ebyiri. Nzagenda ari ku wa kane, mbasure, dukorane imyitozo ya mu gitondo n'iya nimugoroba, naniga, ko nzakora licence kandi bariya ni aba senior, ngomba kubigiraho. Ntabwo uzakorera No B. kuwa gatanu, yego, nabwo dukorane mu gitondo na nimugoroba. Uzayikora ryari? Umwaka utaha, 2027. Noneho anampe information runaka nemerewe gutangaza, ariko nzaba nagize n'utwo nyine mbona. Na za ndani zishaka. Na za ndani, mbone n'abakinnyi. Ubwo wenda umuntu azafata n'utu interview, bien sûr. Noneho mu cyumweru kizakurikira igitaha tuzabizane kuri radiyo, tubisesengure, tubaha ishusho neza itegura Rayon Day, tubabwira tuti: "Rayon Day igiye kuza, ariko twasuye Rayon, dore ibyo twakuyeyo." Amajwi tuyashyiramo, nanababwira nk'ijisho ry'umutoza woroheje ndetse n'umunyamakuru woroheje, ngira utwo mbasangiza, ubundi ibya Rayon Sport.